Yesu ashimwe bene data. Ela. Uyu ni wa mwanya mwiza, mwanya w'ijambo ry'Imana. Mwanya wo kujya gutumva icyo Imana iba yaduhamagariye kuko tuba twitabye ubutumire bw'Imana. Iyo tuje hano mu nzu yayo, tuba tuje kumva icyo Imana itubwira. Cyane ko natwe tuba dufite ibyo tuyibwira. Burya natwe tuba dufite ibyo tuyibwira kandi Imana irumva. Ni nayo mpamvu ikeneye ko natwe tuyumva. Natwe tujye tuyumva kubera ko iratwumva. Imana rero kenshi kugira mu ijambo ryayo, ni naho yizewe, ni naho yemewe cyane kubera ko ijambo ry'Imana nyine ni ukuri. Ubwo rero uyu mwanya iyo tuwugezemo nawo tujye tuwishimira, twumve tunejejwe no kumva ijambo ry'Imana. Hari ijambo Imana yampaye uyu munsi, mbere yo kugira ngo tuyisome, reka tubanze gusenga Imana. Mana turagushimye cyane kuko uri Imana nziza, uri Imana idukunda urukundo rwinshi, uri Imana itwitaho, uri Imana iturinda, uri Imana itureberera, ni ukuri uradukunda turabizi, ari nayo mpamvu igihe cyose uduhamagara ngo tuze imbere yawe, kuko ufite icyo waduteguriye. Turagushima kuri Imana itwumva, tuba twavuze byinshi imbere yawe, kandi byose uba wabyumvise Mana. Amashimwe uba wayakiriye, ibyifuzo tuba twakugejejeho, yewe n'indirimbo, ibiba byabereye hano byose Mwami tuba tuzi ko ubyumva kandi ubireba. Ubwo rero tuba tugeze mu mwanya mwiza wo kugira ngo nawe uvuge Mwami, ndigize cyane wo kugira ngo udushoboze natwe kugutega amatwi, imitima yacu ikingure kugira ngo twumve icyo tubwira. Mana, nanjye nciye bugufi rero ubaye igikoresho cyawe kugira ngo ntabe ari njye ahubwo izina ryawe ryo shyirwa hejuru. Ngaho imitima yacu yoye guturiza imbere yawe, ni ukuri hakorwa ubushake bwawe gusa, kandi icyubahiro gikomeze kubicaho ibihe bidashira, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amina. Uyu munsi rero nahawe ijambo ry'Imana, ndasoma ahantu navuga ngo ni harehare kuko ndasoma igice cyose. Aha ngaha uyu munsi icyo dusabwa cyane ni ugutega amatwi. Ni ugutega amatwi ijambo ry'Imana kuko riranasobanutse ukuntu, ibisobanuro byanjye ntabwo biriwe byinshi, gusa wowe utega amatwi harimo impuguro nziza. Murabyibuka mu minsi yashize nigeze kubabwira ku mugabo witwa Salomo. Salomo mbabwira uburyo yari umunyabwenge, mbabwira uburyo yasabye Imana ubwenge kandi Imana ikabumuha kandi pe akabukoresha neza. Yabaye umwami w'Abayisiraheli asimbuye se Dawidi, ayobora neza, ayoza ubwenge nk'uko yari yabusabye Imana. Imana nayo iramwemerera irabumuha kuko Imana yaranyuzwe iravuga ati usabye neza, niyo mpamvu nanjye ndaguha neza. Ntaguha n'ibyo utasabye kuko usabye ubwenge, ntabwo usabye ubutunzi, ntusabye icyubahiro, ntusabye kumaraho abanzi bawe, usabye ubwenge bwo guca imanza zitabera, usabye ubwenge bwo kuyobora ubwoko bwanjye, nanjye ndaguha n'icyubahiro, nguhe n'ubutunzi n'abanzi bawe kandi nabo mfite uko nzabigenza. Yasabye neza Salomo Imana mu bwenge. Salomo rero yakoze ibintu byinshi cyane mu bwenge bwe. Nababwiye ubu yanditse igitabo cy'imigani kirimo impuguro n'inama, kirimo ubwenge, kirigisha cyane. Uyu munsi rero ndasoma igice cya 11 cyo mu migani. Ni nayo mpamvu nakubwiye ngo utege amatwi wumve mu by'ukuri impanuro zirimo, wumve iby'ubwenge birimo kuko birasobanutse. Salomo yavugaga ibintu bisobanutse, ubwenge Imana yamuhaye, yavugaga ibintu bisobanutse, akagira abantu inama, akabigisha uko bagomba kubaho, akabigisha uko bagomba kwitwara mu buzima kugira ngo babeho neza. Ndabikunda cyane. Nari nabashishikaje rero gusoma igitabo cy'imigani, ni nayo mpamvu nanjye Imana yampaye kubasomera aha ngaha kugira ngo mwumve mu by'ukuri Salomo uwo ari we, na za nama yagiraga abantu izo ari zo, n'ibintu byiza. Tugiye gusoma rero imigani igice cya 11, turagisoma cyose, mutege amatwi mwumve.
reka tuhasome mu izina rya Yesu. Urugero rw'uburiganya ni ikizira ku Uwiteka, ariko ibipimisho by'ukuri biramunezeza. Iyo ubwibone buje, isoni zihera ko zikaza, ariko ubwenge bufitwe n'abicisha bugufi. Gutungana kw'abakiranutsi kuzabayobora, ariko ubugoryi bwa bariganya buzabarimbura. Ubutunzi ntacyo bumara ku munsi w'uburakari, ariko gukiranuka kudukiza urupfu. Gukiranuka k'umuntu uboneye kuzamutunganiriza inzira, ariko umunyabyaha azagushwa n'ibyaha bye. Gukiranuka kw'abatunganye kuzabarokora, ariko abariganya bazategwa no kugira nabi kwawe. Iyo umunyabyaha apfuye, kwiringira kwe kuba gushize, kandi ibyiringiro by'abakiranirwa biba bishiranye nabo. Umukiranutsi akizwa amakuba, umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Utubaha Imana yicisha mugenzi we akanwa ke, ariko umukiranutsi azikirisha ubwenge bwe. Iyo umukiranutsi amerewe neza, umudugudu urishima. Iyo umunyabyaha apfuye, impundu ziravuga. Umugisha w'abakiranutsi ushyira umudugudu hejuru, ariko usenya n'akanwa ari gusenywa n'akanwa k'umunyabyaha. Ugaye umuturanyi we nta mutima agira, ariko umuntu ujijutse we aricecekera. Ugenda zimura agaragaza ibihishwe, ariko ufite umutima w'umurava ntamena ibanga. Aho abayobora b'ubwenge batari abantu baragwa, ariko aho abajyanama bagwiriye haba amahoro. Uwishingira uwo atazi bizamubabaza, ariko uwanga kwishingira aba amahoro. Umugore ugira ubuntu ahorana icyubahiro, kandi abagabo b'abanyamaboko babona ubutunzi. Umunyambabazi agirira ubugingo bwe neza, ariko umunyamwaga ababaza umubiri we. Umunyabyaha ahabwa ibihembo by'ibishukano, ariko ubiba gukiranuka azabona ibihembo by'ukuri. Ukomeye mu byo gukiranuka azahabwa ubugingo, kandi ukurikirana ibibi aba yishakiye urupfu. Abafite umutima w'ubugoryi ni ikizira ku Uwiteka, ariko anezezwa n'abagenda batunganye. Ni ukuri rwose umunyabyaha ntazabura guhanwa, ariko urubyaro rw'umukiranutsi ruzakizwa. Umugore w'uburanga bwiza utagira umutima ni nk'impeta y'izahabu ikwikirwa mu mazuru y'ingurube. Ibyo umukiranutsi yifuza ni ibyiza bisa, ariko ibigenewe umunyabyaha ni uburakari. Hari umuntu utanga akwiragiza, nyamara akarushaho kunguka, kandi hari uwimana birenza urugero, ariko we bizamutera ubukene gusa. Umunyabuntu azabyibuha, kandi uvomera abandi nawe azavomerwa. Uwimana amasaka azavumwa na rubanda, ariko umugisha uzaba kuyabagurira. Ugira umwete wo gushaka ibyiza aba yishakira gukundwa, ariko ushaka kugirira abandi nabi bizamugaruka.
bwe azagwa ariko umukiranutsi azatoha nk'ikibabi kibisi. Utera imidugararo mu rugo rwe umurage we uzaba umuyaga, kandi umupfapfa azahakwa n'ufite umutima w'ubwenge. Imbuto z'umukiranutsi ni igiti cy'ubugingo, kandi umunyabwenge agarura imitima. Dore abakiranutsi bazahanwa bakiri mu isi, ntanswe abakiranirwa n'abanyabyaha bakiri ijambo ry'Imana. Mena. Aya ni amagambo asobanutse, ni amagambo yavuzwe na Salomo ahangaha mu migani. Ibi ni yabyise imigani, ariko mu by'ukuri biranasobanutse. Hari aho tuzi ko Yesu yajyaga abwira abantu ariko akababwirira mu migani, akababwirira mu migani kugira ngo ufite ubwenge yumve, noneho no kugira ngo abadafite ubwenge badashishoza cyangwa se bamwe baba bashakaga no kumwica be gusobanukirwa. Nuko Yesu akavugira mu migani, ariko burya no kuvugira mu migani biremewe kubera ko abafite ugutwi kumva barumva, abafite umwuka w'Imana barabitahura. Salomo rero yabyise imigani, ariko mu by'ukuri birimo ubwenge, birimo ubwenge butangaje kubera ko nyine abanyabwenge barabitahura kandi bakabikurikiza. Kandi Salomo naramukunze cyane, yahuguraga abakuru, agahugura abato, agahugura ingeri zose. Yari afite ubwenge yahawe n'Imana mu buryo yahuguraga abantu mu byiciro, akamenya uko afata abapfakazi akabigisha akabahugura kandi bakagubwa neza, akamenya ko afata urubyiruko akarwigisha akarushyira muri mudu akarunezeza, kuko azi ko ari abantu bakunda kunezerwa cyane, akababwira amagambo ababereye akabashyira muri mudu kandi akabigisha pe bakishima. Akamenya uko abwira abasaza, akamenya ko abwira abasaza bashesha akanguhe akabashyira muri mudu bakishima bakanezerwa. Salomo abantu baramukundaga cyane kuko yafataga abantu mu ngeri zose akabahugura mu byiciro byabo, abayobozi akabahugura akabigisha uburyo bagomba kuyobora, uburyo bagomba kuyobora rubanda ruciriritse, uburyo bagomba gufata abantu no kubafata neza no kubacira imanza zitabera no kubunga no kubashakira ibibateza imbere. Salomo yari umugabo mwiza cyane, yabaye umwami mwiza, umwami ukunzwe kugeza n'ubwo amahanga ya kure yahuruye akavuga ati tujya kureba uwo muntu. Bantu bakava imihanda yose bagiye kureba Salomo, kandi Imana ikanabategeka bakamushyira ubutunzi, bagafata ku butunzi bwabo bakabushyira Salomo, kandi yari umukire ntacyo yari abuze, ariko bagafata ku byabo bakajya kureba Salomo umwami w'Isirayeli, umwami wa Isirayeli bakamushyira ku butunzi. Bari bazi ko ntawe ujya ibwami ntacyo nimbokoko, bakamushyira amaturo akongera agakira kuko Imana yari yamusezeranije. Imana iyo yamusezeranije ikintu Imana iragikora rwose. Yasezeranije Salomo ubutunzi, imusezeranye icyubahiro kubera ko yasabye ubwenge, kubera ko yasabye neza. Noneho abamahanga yose bakajya bajya kureba Salomo bakamuha icyubahiro. Salomo yarakunzwe, ariko yari umugabo mwiza uyoboye neza w'umunyamahoro. Salomo iyo yacaga urubanza nta muntu wagendaga ababaye ngo avuge ngo barandenganyije. Oya, Salomo nta muntu yarenganyaga kubera ko yabikoraga mu bwenge, yabikoraga mu bwenge. Nawe utsinzwe ukagenda uvuga ati nubwo nsinzwe ariko yabikoze neza, urubanza rwanjye yaruciye neza, ntacyo mushinja nubwo nsinzwe ariko ntabwo ndenganye. Nuko Salomo yari ameze, kuko na mbere yo guca urubanza yarabanzaga kwigisha, twigeze kuvuga ku
mugabo witwa Shimei watutse se yatutse Dawidi aramutuka aramwandagaza. Dawidi agiye kubwira abwira Salomo ati Shimei yarantutse bibaye byiza wazamuhorera, ariko uriya Salomo yabikoze mu bwenge, ntabwo yafashe Shimei ngo amwice ngo wahemukiye data. Yamuhaye condition, urabizi ko yahemukiye data ntacyo gutwaye, ariko hari imbago utagomba kurenga. Shimei yishwe no kurenga imbago z'amoko, urumva yarizize, urumva ko Salomo yarazi ubwenge. Muribuka ba bagore bari bafite abana nyuma nyine kubera gusinda, urumva ngo barabanaga. Mu ijoro rero umwaryamira umwana we arapfa, aregeza umwana we yapfuye aramuhindura afata umuzima mugira uwe wapfuye amuha wa wundi. Wa wundi nawe mu gukanguka abona umwana yapfuye, yitegereje neza akabona umwana asuye, abwiye mugenzi we ati uyu mwana ko mbona atari wanyu ndatureka dawanye ni umuzima uwawe n'upfuye. Ikibazo kirakomera, umugore warashwana, ikibazo kirakomera. Ikibazo rero cyari kugera kuri Salomo umunyabwenge, ahandi byari byananiranye. Ku bandi bacamanza byari byanze, abagore bari bakamejeje, umwe ati umuzima ni wo wanjye, undi nawe ati umuzima ni wo wanjye, wapfuye ni wo wawe. Ariko mana yanjye, Salomo ubwenge bwe yakemuye ikibazo neza, bose bataha bemeye. Aravuga ati okay, ubwo muvuga rero ngo umwe avuga ngo umuzima ni uwe, undi ngo umuzima ni uwe, ikintu tugiye gukora murakizi, tugiye kumubagabanya umuzima. Muzane inkota tumuce mu kabari tumubare. Ni naho umwana atoya nakwemera nkamuheba, ariko ntimumwe utari wati mu muce wa kabiri tumugabane mu muce wa kabiri, turagaragaye wafashe ntabwo ari uwawe ta umwana w'abandi. Abantu bose bati turemeye, umugore nawe atabamwaye nyine kuko yari afashwe, nta n'igihimira yajyanye, yarigaragaje mu muce wa kabiri, mu muce wa kabiri. Ego Salomo ati ntabwo ari uwawe. Salomo rero yari umunyabwenge, yari umunyabwenge. Aha rero twasomye niyo mpamvu rero nawe mutega amatwi kuko birasobanutse, wenda navuga nko kuri bikeya nk'uko Imana anyereka, ariko mu by'ukuri izi nama zirasobanutse. Aha ngaha mu migani ahanini Salomo yavuze ku bantu babiri gusa, ari n'abavuga nyine ko bari ko nyine barangwa n'umurinzi. Ni ukuvuga ngo hari umunyabwenge ari we mukiranutsi, hakaba n'umupfapfa ariwe munyabyaha. Ni uku yabisobanuye, none rero akagenda ageranya imibereho yabo, imibereho y'umunyabwenge n'imibereho y'umupfapfa, akageranya imibereho y'umukiranutsi n'imibereho y'umunyabyaha. Arabisobanura neza, agaragaza uburyo bitandukanye, ni ibintu bitandukanye. Abantu ntibazabeshe, abantu ntibazababeshe, ntibazabyitiranye. Umukiranutsi, umunyabwenge, imibereho ye, inzira ze, bitandukanye cyane n'imibereho y'umunyabyaha n'imibereho y'umupfapfa. Ni ibintu bitandukanye, arabisobanura neza cyane, arabisobanura akabaha n'igihe ati muzabyitegereze, muzabirebe nuko bimeze. Kandi na Dawidi yari yarabivuze ati nabera nabaho sindabona umukiranutsi akena asabiriza cyangwa se urubyaro rwe gusabiriza. Aha ni nyine ubwo yasabye Imana ubwenge, ariko nanone yari yagiye no ku ise. Dawidi mugenda we yari umunyabwenge, ariko uyu nguyu ashyiraho akarusho, noneho ashyiraho akarusho, asobanura imibereho y'umukiranutsi n'imibereho y'umunyabyaha. Ni ibintu bitandukanye, arabisobanura avuga ati abantu bicaye babizi, abapfapfa ntibazabura kubaho, abanyabyaha ntibazabura kubaho, kimwe n'uko abanyabwenge nabo bazabaho, abakiranutsi bazabaho. Ariko nagira ngo mbabwire ko abo bantu bombi imibereho yabo iratandukanye, muri iyi si ya Rurema imibereho y'abo bantu iratandukanye, biterwa n'ibyo wahisemo. Nuhitamo kuba umukiranutsi, ugahitamo kuba umunyabwenge, ugahitamo kumvira inama zivugwa muri iki gitabo, imibereho yawe izatandukana n'umupfapfa cyangwa se umunyabyaha wanze kumvira Imana, wanze gukurikiza iryo ijambo ry'Imana rivuga, imibereho y'abo bantu izatandukana.
iherezo ryawo bantu biratandukana nuko bimeze imana idufashe cyane kubera ko imana yahaye umuntu uburenganzira bwo guhitamo icyo ashaka irangije ikibi n'ikiza imbere ye wahitemo ku bushake bwe nuhitamo ibyiza okay nuhitamo ibibi n'akazi kawe n'uburenganzira bwawe ntabwo imana ihata ntabwo ifosa ntabwo ifata ku ngufu nta gitugu itwaza oya nitwe twihitiramo aho duca buri muntu ahitamo inzira ashaka n'uburenganzira bwawe bwo guhitamo inzira ushaka ariko Salomo yarabisobanuye cyane aravuga ati umunyabwenge umuntu wubaha imana ubukiranutsi inzira ze zigenda neza uwo muntu ahesha abandi amahoro uwo muntu arunguka uwo muntu atuma aho atuye bagira amahoro uwo muntu agira icyubahiro uwo muntu arakundwa uwo muntu ararama uwo muntu yigisha abandi uwo muntu aratanga kandi akunguka uwo muntu arabisobanura agira amakenga ntabwo yishingira batazi hari aho yabivuze imana idufashe cyane arangira avuga no ku muntu rero w'umunyabyaha umunyabyaha niwe mupfapfa inzira ze ziragorama ngo yishakira urupfu ibyo ntiyakunze kubivuga cyane umuntu w'umupfapfa inzira ze zimujyana mu rupfu zimujyana kurimbuka ugira inama mbi ubeshyera abandi ugambana umwicanyi ukora ibibi uwo nguwo inzira ze ni urupfu ni amakuba imana idufashe cyane imana itugirire neza yarabivuze Salomo aravuga ati abantu ni babiri hari umunyabwenge hari n'umupfapfa niko bimeze niko byamye niko bizanahora ariko nyine amaherezo nyine bamwe hari aho bagana abandi nabo hari aho bagana nuko abo bantu ibyabo biratandukanye ibyabo biratandukanye nta nubwo bihura ntabwo waba umunyabwenge nguwe n'umupfapfa ntibibaho uri kimwe muri ibyo ntabwo waba umukiranutsi nguwe n'umunyabyaha uri kimwe muri ibyo imana idusobanurire ntabwo waba umuntu wubaha imana kandi ugaragare nk'umuntu utubaha imana uri kimwe muri ibyo imana idufashe cyane uri kimwe muri ibyo kandi ibintu birasobanutse namukunze cyane arabisobanura ngo hari umuntu utanga akwiragiza ngo nyamara akarushaho kunguka ngo kandi hari n'uwimana birenze urugero ngo ariko bimuzanira ubukene gusa umuntu agatanga pe anyanyagiza ariko agahora ari umukire icyo nanjye narabibonye ariko noneho ngo wamugundira utarekura ahubwo agahora akennye ngo muribaze ibyo bintu ni nk'amayobera kubera ko uwo nguwo udatanga aba yumva mu by'ukuri agomba kwiga izindi akaba umutunzi nyamara ntagire icyo agira imana itugirire neza ngo umugore ugira ubuntu ahorana icyubahiro ngo kandi abagabo b'abanyamaboko bahorana ubutunzi gukora hano Salomo ashishikariza abantu gukora ugakoresha imbaraga zawe ugakoresha ubwenge bwawe ntube umunebwe ijambo ry'imana dushishikariza gukora mu buryo bwose gukorera imana no mu buryo busanzwe tugakora pawuro ngo yabahaga amahema mu by'ukuri umurimo we waravuga mu ijambo ry'imana ariko akabaha amahema kubw'imibereho turi mu isi bene data tugabure iby'imana ariko tubuhe n'amahema kugira ngo nyine tubone n'ibyo dutanga tunyanyagiza kugira ngo tube abakire aba ndahakunda cyane gutanga usa nk'unyanyagiza warangiza imana nayo ikaguha ibyo utanga iyo utanga imana iguha ibyo utanga urabihorana iyo udatanga na duke waba ufite turagenda imana yawe tujyayo ntumbaze imana idusobanurire ni ukuri ijambo ry'imana ni ukuri kuzuye
kandi rirafatika kandi ririmo inama nziza ngugira umwete wo gushaka ibyiza aba yishakira gukundwa ariko ushaka kugirira abandi nabi iyo nabi bizamugaruka nyamara biba bikomeye ngutera imidugararo ku rugo rwe umurage we uzaba umuyaga kandi umupfapfa azahakwa n'ufite umutima w'ubwenge aha harimo ubwenge bwinshi niyo mpamvu nari nabwiye ngo gutega amatwi ntabwo nabisubiramo byose ariko Salomo yagiriye abantu inama hari aho yabwiraga urubyiruko ati ujye mwumvira inama z'ababyeyi wumve byose amubwira akabikurikiza ubungubu abaha amahoro wumvira nyina ariko ushinga ijosi bavuga ntiyumve ntiyumve inama uwo nguwo n'ubuzima buramugora erega ubuzima tubayeho dukeneye abajyanama iyo utomboye abajyanama beza ubaho neza ariko iyo ugize ibyago ugatombora abajyanama babi ubuzima bwawe buba bupfuye imana iguha abajyanama beza imana igituha abajyanama beza batuyobora neza batuyobora mu nzira nziza batwereka ibyo tugomba kwirinda batwereka aho tutagomba guca abajyanama beza ariko icyo nakubwira mpamanya n'umwuka w'imana ni uko umujyanama mwiza wa mbere ni bibiliya imana ishimwe uyu ni umujyanama mwiza ndagukunda nkunda bibiliya cyane nkunda ijambo ry'imana rimwe ibyiza ririmo inama nziza ririmo inkuru nziza ririmo ubwenge ririmo ubwenge ijambo ry'imana ririmo ubwenge ijambo ry'imana ririmo ubwenge butuma twubaka neza ijambo ry'imana ririmo ubwenge butuma tuba mu ngo zacu neza ijambo ry'imana ririmo ubwenge butuma turera abana twabyaye neza tukabaha indero nziza ijambo ry'imana ririmo ubwenge butuma twubaha imana tukava mu byaha ijambo ry'imana ririmo ubwenge ririmo umujyanama mwiza iyo ubona rero bakubwira ijambo ry'imana ukabona bakuyobora bakuyoboje bibiliya ujye wishima unezerwe ni iby'agaciro ndabikunda cyane nk'ubu mubwiriza Salomo mu migani ye harimo ubwenge harimo ubwenge kuko iri ni ijambo ry'imana yanditse rituyobora tureke kuba abapfapfa tureke kuba abanyabyaha tureke kugendera mu nzira z'abanyabyaha tureke kuba abanyarugombo tujye kuba abantu babi bo mu minsi y'imperuka woya ngo bameze batyo tujye tubatera umugongo mpande ishimwe ubuzima bwacu bugende neza ntabwo rero turi butinde ijambo ry'imana ry'umunsi rirasobanutse inzira z'umukiranutsi uko zimeze neza n'inzira z'umunyabyaha uko zimeze nabi ni ibintu bisobanutse duhite mu murongo mwiza wo kuba abanyabwenge wo kuba abakiranutsi wo kubaha imana dukunda imana dukunda abana b'imana dukunda abantu b'imana tubibe amahoro kuko natwe turayakeneye abashaka amahoro bayaha abandi bene data iyo ni ihame niba ushaka amahoro nawe yatange wishaka amahoro kandi utayatanga birahabanye tanga amahoro nawe ugira amahoro bana n'abantu bose amahoro nawe ugira amahoro wishaka kubuza abantu amahoro ngo wibwire ngo wowe uzaragira oya ntabwo bibaho iyo utatanga amahoro iyo ubuze abantu amahoro uba wayabuze wowe kurusha abandi kurusha n'abaga wiyabuze ushobora no kuyababuza ntibayabure ahubwo wowe ukayabura kuko nta mahoro aba muri wowe imana idufashe cyane imana itugirire neza tujye twumvira inama z'ijambo ry'imana tugende uko ijambo ry'imana rivuga harimo ibyitegererezo byiza hano nigeze kubivugaho ingero nziza twakurikiza ingero mbi twakwirinda icyo ijambo ry'imana risobanura abene data imana ibahe umugisha turashoje ariko dusoze tuvuga ngo tube abanyabwenge tube abanyabwenge twubahe imana ubwo bwenge kuva mu byaha bwo kujijuka tugende mu murongo w'imana imana nayo yiteguye kuduhaza ibyiza imana ibahe umugisha reka dusenge
Mana turagushima kuko ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo riri bimpuguro kandi ryuzi inama nziza. Ndinyiza ku mitima yacu ifunguke kugira ngo natwe tuba abanyabwenge by'ukuri, tuba abakiranutsi, twubahe Imana, tuyobagwe n'ijambo ryayo kugira ngo tubashe kubaho amahoro muri ubu buzima ndetse n'ubuzaza. Urakoze rero ngaho twese dushoboze Imana kugukiranukira, ushoboze kukubaha Mwami mutanga bugingo, ushoboze kuba muri wowe by'ukuri, tugendere mu murongo wawe, tugendere mu murongo w'ijambo ry'Imana. Ngaho herekeza ijambo ryawe Mwami, imirimo n'ibitangaza, benshi bareka ibibi ahubwo bakora ibyiza, bakora imirimo myiza kuko niyo twaremewe. Urakoze rero kugiye kudushoboza ngaho icyo byose tubihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.